Sibyo? Hehe? Hariya hepfo nyine kuri ka kayira se ko mu ishyamba nakuze. Ka kandi hitwaga ki? Hari ahantu haca forode. Ndashaka yuko ngewe nawe dupanga umutwe, tukaba tugenda tukigira nyine nk'abantu b'abapolisi, sibyo? Nka kwa kundi. Tugafata igiti, urumva, ugacaho. N'amabuye. Oya, aha nta mupolisi shaka wafashe ibuye. Ugafata igiti. Ashatse kwiruka twamutera amabuye. Ufata igiti, sibyo, cy'inkoni nyine. Ukagenda ukamukanga, wana ahita ashyira hasi. Yamara gushyira hasi, urumva, mugahita mwikorera mukajyana namwe mukajya kuronka amafaranga wawe. Yesu! Umva, wamuhabye akiruka. Nari tugenda tuzatubikora, man. Utwara forode umwande we. Wese yagize umuyobozi. Man we. Utwara forode umwande, wiseka wana. Funke! Sha, wiseka, uremera gushyira hasi? Iki? Aba we, noneho ugiye kwica agasweri, noneho ugiye guhita nkurangiza. Shyira hasi vuba. Shyira hasi wana, uremera kuhajya se? Vuba vuba, caho. Nicyo. Caho we. We, caho. Mumpe ibyanjye, man. Caho ugende, caho, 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 umuntu wicisha inkoni, caho tubikukanye se. Allo, boss. Bagatwaye ka kabo. Yi. Higo, man. Ntacyo mubonane. Akosera uyu muntu atumye nari nzi ko yakayejeje, none narijyanye n'akandi bose si bamfatara. Yesu! Amafaranga amaye gitifu kano kanya yahise ashiramo. Muhamagare numve. Allo? None se amafaranga nkuhaye ejo bundi yabashijemo gute kano kanya? Yesu! Cyangwa se bakwimuye sinabimenya, bazana undi? Funke! Bakwimuye, ubwo uransubiza amafaranga yanjye, ntabwo byakumvikana. Jesus is Lord! Abantu bose ngo mwaravuganye, ubwo wabona ari za mbobo za hano muri karitsiye, kanze mpangane nazo, kankomeze sha. Turayarya, umva, uyu munsi turi businde. Witonde nubwo undusha imbaraga. Ese ntabwo ari igenda gushora amagambo wanjye, ugashora amagambo wowe ugashora guseka. Turagabana. Yesu! Ndakubarira naribi naribi. Nari. Ahubwo umva, man, reka twongere twitsimbe, sibyo? Twitsimbe ikindi kijamani n'igihe cyakaza. Hari igihe Ubu cyakaza. kariya nyine katakaye. Karabu kagiye nawe. Reka tugende kagaruka. tukitsimbe. Amani, singa ikiriye. Nakibonye, man. Reka tugende tukigwate. Ariko kiriya ni ikijaya kirica umuntu. Akashana ugatinya amaji ngewe. Man, Rwanda nari- ritoya. Yesu! Ya nkoni yanjye nayibagiwe, kandi iriya nkoni ni umuti, abantu bagira ngo ni Reka agapolisi. nkuvunireho kugira ngo ubyemere. Oya, yimereze yose, n'ubundi wowe nta kintu uri gushora. Mereza shanda, avuga kuri uri fande Umva nye, wanjye. jya wumva ikibazo. Nta fande wagendanye Ubu- intwaro, nta fande wagendanye intwaro ye. Jyana. Twagiye ahubwo wowe, wowe, umva hano, cyashyira hasi wana. Ase man, ntukanyine. Ye baba we, ye baba we, ye baba, shyira hasi cyangwa mwice. Shyira hasi cyangwa mwice, shyira hasi cyangwa mwice, shyira hasi cyangwa mwice. Kanze manze nataka kino, mbanze nkwereke, kamanze ndambike. Yesu! Ngo niwowe wigira umusore, haguruka nkwereke, haguruka, haguruka. Asiga akavunye. Ahubwo se reba bwa kavuni, ndakongera, ndakongera. Hey! Haguruka. Kinywemo ibihaha pe, nzongera Yesu! polisi. Uracyari kwitakisha manze nkwereke. Mbabarira, mbabarira. Ubu buntu mbanza ujya kuruta muri rigori. Oya, Jesus is Lord.